y'akarere ka Nyamasheke yirukanye ku mirimo uwari umuyobozi wako Mukabasabo Apronny ku by'imyitwarire. Ikindi ni uko Perezida Paul Kagame yirukanye n'ubundi abarimo Habitegeko wari guverineri w'uburengerazuba. Yagarutse avuga ati ngo indi kajoriti y'inama yo mu Kinigi, amakuru avugwa n'uko madamu wari uyoboye ikigo cy'ubutaka nawe ari umwe mu bayobozi bitabiriye. Abantu 47 baguwe nabi n'ubushera, birakekwa ko hari uwapfuye. Kasi ya Kongo M23 igomba kotswa igitutu. Tugomba kotswa M23. Reka tubasuhuze nshuti bakunzi ba Bwiza TV na Bwiza.com. Tubaha ikaze cyane cyane mwe mwakoze subscribe kuri Bwiza TV n'ubundi. Uyu ni umwanya w'ikiganiro isanzure, ikiganiro tubagezaho buri gitondo. Turebera hamwe amakuru yaramutse cyangwa se ayaraye, kugira ngo murusheho kugira ibihe byiza cyangwa se munamenya ibyaraye bivugwa n'amakuru muri rusange. So ni ikiganiro n'ubundi tubagezaho uko cyakabaye, ariko namwe mukatubwira uko mubyumva munyuze muri commentaire. So rero ntabwo ndi njyenyine nk'uko bisanzwe, ndi kumwe na mugenzi wanjye David. Ya mwaramutse mute Freddy. Ni sawa, tumeze bon. Tumeze neza wowe? Ya nanyi meze neza. Ariko nabonye ngo abantu barimo barimo kwirukanwa. Umusubirizo? Umusubirizo rwose, ariko iyo udakoze nyine inshingano zawe neza byanze bikunze kagomba kukubaho. Hanyuma ni bimwe muri ibyo turi buvuge David. Sinzi, nari maze kubona ucishamo ureba cyangwa se wanabinyuzejemo amaso no kuva kare. Ibyo tugiye kubabwira n'ubundi bifitanye isano n'uko kwirukanwa umusubirizo, ngo bimeze bite? Ya mu makuru y'uyu munsi turibuze kugaruka kaho, hari aho turibuze kugaruka ku nkuru yo mu karere ka Nyamasheke, aho Mukamasabo wari meya wa Nyamasheke n'ubundi yirukanywe ku mirimo ye. Turibuze kubigarukaho, ikomeje kuvugwa kuri ubu ngubu. Ikindi ni uko Perezida Paul Kagame yirukanye n'ubundi abarimo Habitegeko wari guverineri w'uburengerazuba. Kuvuga ngo byose ni ibintu byabaye mu gihe kijya gusa umunsi umwe n'ubundi. Yes, ni mu bihe bijya kuba bimwe, ariko bamwe birukanwa n'inzego zitandukanye. Umwe ni njyanama, abandi noneho birukanwe na rwa rupapuro rw'umuhondo. Hariya mu karere ho n'umweru. Ikindi turibuze kujya mu karere ka Rulindo, aho abantu 47 baguwe nabi n'ubushera, birakekwa ko hari uwapfuye. Ahubwo si gusa iyo twabahereho mbere yuko wenda tuyijyaho, reka tubabwire yuko n'ubundi turibuze kujya muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. M23 igomba kotswa igitutu. Tugomba kotswa M23 Tshisekedi nyuma yo guhura na Ndayishimiye. Nibyo ngibyo baganiriye. Turibuze kurebera hamwe n'andi makuru yose agezweho kuri iyi saha. Reka tubahe ikaze duhere hano mu karere ka Rulindo. Muri Rulindo rero, hano haruguru mu ntara y'Amajyaruguru, abantu 47 baguye nabi n'ubushira, birakekwa ko hari uwapfuye. Ibyo ni ibikomeje kuvugwa nyine nyuma y'uko abantu bari batashye bahuye n'uburwayi butunguranye, bagakeka ko byatewe n'ubushira banyoye mu bukwe. Byose nyine ni ibyabaye ubwo bari bamaze kugera mu ngo zabo. Byabereye mu mudugudu wa Kigarama, akagari ka Budakiranya, umurenge wa Kinzuzi, mu karere ka Rulindo, mu gitondo cyo kuri uyu wa 28 Kanama 2023. Ariko umunsi w'ejo nibwo nyine ku kigo nderabuzima cyatangiye kwakira abarwayi bafite ibimenyetso birimo kuruka no gucibwamo cyane bikomeye. Ngo kuwa gatandatu nibwo umusaza w'imyaka 67 wo mu mudugudu wa Kigarama yagiye gusaba no gukwa umugore we bamaze igihe babana. Numva uyu musaza ari mu zabukuru, ni umuntu ufite imyaka 67, ariko yari arebye aravuga ati reka njye kugira njye gusaba uwo nanakwe. Nta mpamvu yo kubana n'umugore wanjye ntaramusabye ngo mukwe. Hanyuma hano ku munsi wakurikiyeho, ubwo ni ku cyumweru, yakiriye abari batashye ubukwe, abategeka amayoga abari batashye ubukwe abatereka amayoga y'amoko atandukanye baranywa, ariko abagize ikibazo ni abanyoye ubushera. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'agateganyo mu murenge
uwakinzuzi Benda Theophile yabwiye itangazamakuru ko abo bamaze kwakira kwa muganga ari abantu 47 barimo 4 barembye bajyanywe mu bitaro bya Rutongo. Ati amakuru bari kuduha aravuga ko babitewe n'ubushera banyoye mu bukwe, hanyuma umuhungu w'umusaza wari wakosheje ubukwe wari wakoresheje ubukwe witwa Nyandwi Jambi w'imyaka 27 abaturage bavuga ko yamaze kwitaba Imana. Benda yasabye abaturage kujya bagenzura ingano y'ibinyobwa banywa, bagategura ibinyobwa bakajya bita ku isuku yabyo, se n'isuku babazira. Ahangaha akenshi usanga bino bintu iyo bibayeho bamwe bavuga yuko ari ikibazo cy'isuku nkeya biba byaturutse. Urumva abantu 47 bose bitabiriye ibyo birori by'ubu bukwe bwari bwabaye, ariko bose bakaza kugirwaho ingaruka. Ni mu gihe n'ubundi mu minsi yashize nabwo hari indi nkuru twari twagarutseho n'ubundi y'abandi bantu bari bitabiriye ibirori nk'ibi ngibi, ariko bitewe n'ubushera bakavuga yuko iki gihe bahabanje kuvuga yuko ibintu banyuye byari bihumanye nyine, amakuru abahara bari menshi cyane. Bamwe bakavuga bati ni uburozi. Ahangaha rero inzego za leta nazo zikavuga ziti ntabwo ari byo, reka muganga niwe uzabyemeza kuko niba ibyo banyuye. Oya, ibyo icyo cyo wenda ntabwo twagitindaho cyane kubera ko ni ahantu henshi hagenda hagarukwaho, haba hakoraniye imbaga y'abantu ugasanga abantu batagira ingano bagize gute bazahajwe n'ubuzima bitewe n'ibyo banywe cyangwa bariye, ariko akenshi bigaruka ku isuku nkeya. Hari naho bivugwa ko bahumanyijwe ariko akenshi bigaruka ku isuku nkeya. Uribuka no mu minsi ishize muri Youth Connect abantu bararwaye, urubyiruko rwari rwitabiriye Youth Connect nabo bari mu barwaye nyuma yuko bafashe amafunguro adasukuye. Ni ibintu byagazwe n'umukuru w'igihugu ubwo yari mu ntara y'Amajyaruguru n'ubundi avuga hasozwaga itorero indangamirwa. Bavuga ko rwa rubyiruko rwitabiriye Youth Connect abenshi nyine bagize gute bariye amafunguro adasukuye, nabwo yasabaga yuko inzego zibishinzwe zigomba gukurikirana abagize uruhare mu gutuma abo bana cyangwa se urwo rubyiruko rugira gute ruzahazwa n'ubwo burwayi. Urumva rero ni ikintu cyane cyane gikwiye gukangurirwa n'inzego z'ibanze cyane cyane wenda muri mu bice by'igiturage. Akenshi ni ugikunda kumva nyine abanyweye bino binyobwa cyane cyane bino ngo by'ubushera, urwagwa n'ibindi, kubera ko biba atari ibintu biri packaging cyangwa bifunze mu buryo bw'umwimerere, usanga hagaragaye isuku nkeya, bityo ugasanga babinyweye bagize gute bibagizeho ingaruka birabahumanyije. So niyo mpamvu rero buri inzego z'ibanze ziba zigomba kugira gute, haba mu muganda, haba mu nama, mu nteko rusange, baba bagomba gufata iya mbere bakigisha abaturage bakamekinga sho cyangwa se bakabigira umwihariko ko abantu bagomba kujya bafata ibintu bisukuye. Isuku mbese muri rusange ikaba umuco nk'uko Kigali ho isukuye. Reka tujye kuyina inguru. Kuri ubu ngubu ikiri kuvugwa mu karere ka Nyamasheke ni iyirukanwa ry'uwari meya w'aka karere Mukamasabo Aproni wirukanwe ku buyobozi bw'aka karere. Ni inkuru yagarutswe cyane mu ijoro ryakeye aho ibitangazamakuru ndetse no kuri social media platforms ariyo nkuru yari irimo kuvugwa, abantu benshi bagenda bahanahana amakuru ku iyirukanwa ry'uwari meya w'aka karere. Uyu meya inama njyanama y'akarere ka Nyamasheke yirukanye ku mirimo wari umuyobozi wako Mukabasabo Aproni ku by'imyitwarire idahwitse, nk'uko bigaragara mu itangazo ryaraye risohotse bavuga ati meya imyitwarire ye ntabwo ihwitse. Ariko nanone ni kwibaza ngo imyitwarire idahwitse Fredy ni iyihe? Ikintu kiba gitangaje akenshi uzasanga muri amatangazo ntabwo bavuga ngo yakoze ibi ngibi, ariko imyitwarire idahwitse niyo yatumye meya avanwa mu nshingano. Rero ntureba wenda nkatwe abanyamakuru iyo bigenze gutya baba badushyize mu rujijo, uti baba badushyize turi buze kubwira icy'abantu imyitwarire idahwitse ni iyi, baba bagomba kugera gute kuyisobanura, sibyo?
hanyuma tukaza kukumenya tutaje wenda twebwe tutaje kujya kwikora donc baba barimo kugora itangazamakuru ti kubera iki itangazamakuru bari bufata umwanya waryo rukajya n'ubundi gucukumbura ubwaryo ikiba cyabiteye kandi nyamara bo bakabaye bakora bakavuga bati yazize iki n'iki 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 kereka niba biramutse wenda biri buhungabanye umutekano wenda aho ngaho aho wenda byaba byumvikana cyangwa bifite ibindi bintu biri bubangamire by'inyungu rusange ariko si ntekereza kwirukana umuntu se si bisanzwe ya ni ibintu bisanzwe ariko nanone iyo babiretse gutya hangani abantu benshi batangira kuvuga ibintu byinshi bitandukanye ko uyu mukamasabo yari meya wa Nyamasheke kuva muri Nzeri 2019 perezida w'inama njyanama y'aka karere hategeka Imana Jules César yatangaje ko meya mukamasabo sabo yirukanwe mu nshingano kubera imyitwarire n'imikorere idahwitse mu kazi ashinzwe. Njyanama ya Nyamasheke ntiyigeze itangaza birambuye ibikubiye muri iriya mikorere idahwitse. Meya Mukamasabo nawe yemeje ko atakiri umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke mu butumwa yandikiye abo bakoranaga muri uyu mugoroba. Kuri ku mugoroba w'ejo yagize ati "Bonsoir, ntabwo nyiri mu nshingano zo kuyobora akarere, bashimiye uburyo twakoranye, imihigo irakomeje." Timihigo irakomeje n'umwabantu umwe nubwo mubona ngiye ariko isitsi kiri kumwe nukuvuga iyirukanwa rya meya irukanwa rya meya wa Nyamasheke rije ryiyongera ku rya Habitegeko François n'ubundi turi buze kugarukaho wari guverineri w'intara y'iburengerazuba nawe wavanwe mu nshingano na perezida Paul Kagame kuri uyu wa mbere tariki ya 28 Kanama murumva ari nayo twahita dukomerezaho David tukareba iyo nkuru n'ubundi akaba ariyo dukomerezaho ya Habitegeko wirukanwe nawe wari umazemo iminsi ari umuyobozi rero ni Perezida Kagame yirukanye abarimo Habitegeko muri guverinoma wari guverineri w'uburengerazuba bwo n'undi yamwirukanye muri guverinoma n'ubundi kusiya yamwe mu bayobozi gavana Perezida wa Repubulika Paul Kagame kuri uyu wa mbere tariki ya 28 Kanama yavanye mu mirimo abayobozi barimo Habitegeko François wari guverineri w'intara y'iburengerazuba. Habitegeko yari guverineri w'intara y'iburengerazuba kuva muri Werurwe 2021 ubwo yahabwaga izo nshingano asimbuye Munyantwari Alphonse. Iyirukanwa rye ryemejwe na Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente mu itangazo yasohoye kuri uyu wa mbere mu izina rya Perezida Paul Kagame. Undi wirukanwe ni Esperance Mukamana wari umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ubutaka. Minisitiri w'Intebe ntiyigeze asobanura amakosa abayobozi bombi baba bazise. Freddy, ni abayobozi bagiye muri iyi minsi tumaze iminsi tubona abayobozi benshi barimo kwirukanwa nka bya bindi bya kera bajyaga bita ngo ni tour du Rwanda birukana abameya begura ukajya kumva ukumva w'akarere Nyamasheke yeguye Rutsiro yeguye Musanze yeguye gutyo nyuma igihe baje kubibatiza tour du Rwanda sinibuka harya hari umwaka runaka ibyo byose byagiye bibaho ahangaha rero uyu Habitegeko yahise ajya kuri Twitter nyine abenshi ubona iyo habaye hakantu ko kwirukanwa bahita bose birukanyira kuri Twitter. Ahanga yahise ajya kuri Twitter aravuga ati "Nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame mbashimiye amahirwe mwamaye yo kuyobora abaturage b'intara ya Rwanda West. Ibitagenze neza ndabisabira imbabazi nzakomeza gufatanya n'abandi mu rugamba rwo guteza imbere igihugu cyacu mwakoze." Byanze bikunze ukurikije iyi Twitter aba yanditse hari ibyo umutima we umushinja. Yego. Buriya ntago presidence cyangwa perezida yakwirukana udafite ibyo wakoze. Ntabwo bishoboka cyane. Hari byinshi cyane byagiye bivugwa mu ntara yari ayoboye y'iburengerazuba, hagiye havugwa ahantu hacukurwaga umucanga, ariko ibyo bintu byose bikagenda biteza uruntu. Ari naho haturutse uribuka wenda sinzi niba twabisanisha na ba bameya ba Rutsiro birukanwe ariko bo wenda ba ni cases zigiye zitandukanye ariko uribuka no mu karere ka Rutsiro njyanama yeguje yereguye nayo kubera n'ubundi byo kuri ibibazo by'imicanga. Yego, ni ukuvuga ngo bareguje ubuyobozi bwari buri bwinshi abenshi baregujwe kubera n'ibyo byose. Urumva rero na guverineri kuba yakwirukanwa cyangwa se yakwamburwa inshingano urumva
ntago wagira gute ntago byaba bitunguranye kuko cyanze bikunze bishobora ko nyine bifitanye nayo masano. No kuvuga ngo ngaha mu nkuru yanditswe mu kwezi kwa gata June bwo no kwezi kwa gatandatu. Icyo gihe mu karere ka hari muri Rutsiro habayeho gushyamirana hagati ya guverinoma n'undi habitegeko na njyanama ya karere ka Rutsiro n'ubundi kubera icyo kibazo n'ubundi cy'umucanga cy'imicanga. Aha ngaha nyine naho uyu minisita habitegeko yari yandikiye ministri yandikiye guverinoma ahanga ni ministri wari wandikiye guverineri habitegeko amusaba ibisobanuro. Yagize ahanga nyine byari biturutse ku bintu byari umwuka mubi n'undi wari umaze igihe uvugwa muri kino gice cyo mu burengerazuba n'undi muri kariya karere. Yanga ngoko nyine ni ibivugwa kuko bwa ama episode nandi mu gihe nanone kuri Twitter nanone uriya hari uyu mugore wari usanzwe ari byaziye rimwe no kuvuga ngo itangazo rya Yellow Paper yaje iriho abo bantu babiri ari uwo habitegeko tuvuze ariko ni warushinzwe ubutaka bajyanye ese babantu itangazo ryose ryasohokeye rimwe niko abantu bombi ko bajyanye ubwo umwe bakamushinja imicanga undi agakora mu butaka hari isano byaba bifitanye na imicanga n'ubutaka imicanga n'ubutaka si urugurumba amakuru nyine ari ku mihanda nk'uko bakunze kubivuga haravugwa ibijyanye n'imicanga n'ubundi yo muri Rutsiro ndetse bamwe mu bayobozi hari n'abantu bamwitwayeho ku mvugo zimwe yagiye akoresha bamwe nabonye babongeye kuzigarura bavuga ati ngo habitegeko Faranswa ngo uherutse kubwira abayobozi ko bameze nk'ibikeri byagamye mu matiyo arirukana. Oya bimwe mu bintu byagiye byandikwa ku mbuga nkoranyambaga. Icyo cyo rwose cyo nakimuhanagura aho ntabwo ari cyo yaba yazize kuko dufite ingero z'abantu bagiye bakoresha nk'imvugo nk'izo kandi bakaguma ku butegetsi. Ni bya bindi byayaye ni ngo yapfuye ntawe itegera ihe harya niko bavuga. Urumva nese ko ntuza ndayambaje Aphrodis sigeze kuvuga ko urubyiruko ari kuyobora urubyiruko ari nko gutwara ibikeri mu ngorofani nese yigeze abizira kandi ahanga rero komenti zagiye zitangwa nyine kwiyeguzwa cyangwa se kwirukanwa ry'uyu muyobozi hashingiwe n'ubundi ku mvugo ya Ramaz Misa aherutse gukoresha nyine itarakiriwe neza muri bamwe mu bayobozi bo muri biriya bice n'ubundi byo mu ntara y'Iburengerazuba yarabereye guverineri aho yigeze kuvuga ati umuntu wese ukora ibibujijwe umuyobozi urya ruswa ntacyo yabasha kubwira abaturage aba yarabaye nk'igikeri cyahagamye mu itiyo y'amazi kikabuza amazi gutambuka tukaba dusanga umuyobozi witwara nabi ashobora kuba intambamyi y'imyumvire y'abaturage. Icyo kintu ntabwo aha ngaha rero ni amwe mu magambo n'ubundi yakomeje gusirikira ku mbuga nkoranyambaga nyuma y'uko nawe agiye kuri Twitter agasaba imbabazi avuga ati mumbabarire ku bitaragenze neza ariko abayobozi bo mu Rwanda hari ikintu bahuriyeho cyo navuga kiri positifu cyo kwirukanwa cyangwa se cyo waba uhagaritswe ku nshingano ugomba gushimira ariko nta n'umuri ayo genda ngavuga avuga ati nubwo mumvanye mu nshingano mume umwaka mbanze nkora ibyo nawe ndabona mu nzira undi uzaza inyuma yanjye bitazamugiraho ingaruka. Ni ukuvuga rero oya ntawe ndabona uvuga gutyo ariko abenshi iyo yaba meya yaba umuntu wese ushobora kugira aho ahurira n'imbuga nkoranyambaga iyo yirukanywe cyangwa se iyo ahagaritswe mu nshingano njya kubona nkabona rwose no kuri Twitter yashimiye hari nk'urugero rwiza rw'umuntu uzi gushimira cyane witwa Gatabazi Jean Marie Vianney ni umwe mu bantu bagiye bavuga ko bazi gushimira cyane. Aha ngaha rero ku makuru akomeje n'ubundi gusirikira ku mbuga nkoranyambaga hari Twitter y'uyu witwa Hakuzumuremyi Joseph nyir'ikinyamakuru Umuryango yagarutse avuga ati ngo indi kajoriti y'inama yo mu Kinigi amakuru avugwa nk'uko madamu wari uyoboye ikigo cy'ubutaka nawe ari umwe mu bayobozi bitabiriye umuhango wo kwimikwa
umutware w'abakono kazoza bwa nabitegeko we ubanza barebye muri vari bagasanga ibitego byinshi ari iby'intoki end of story ibi ni byanditswe na Joseph nyine akuza umuremyi agaruka kuyirukanwa ry'uyu wari ushinzwe ubutaka madame Espérance Mukamana wari umuyobozi mukuru w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubutaka nawe yagiye mu bakono ni bivugwa dukotinze Joseph ubwo aravuga ko nawe yagiye mu bakono bikaba ari imwe mu mpamvu yaba itumye bikaba bitamuviriyemo amahoro kuko mu minsi yashize hari bamwe mu bayobozi bagiye begura ku myanya yabo arayibonye mu karere ka Musanze umwe we aravuga ati nkurikije ibyo nitabiriye reka ni vice mayor nikafata umwanya njye kwitekerezaho ni vice mayor yagiye kwitekerezaho ariko buriya akigenda twahise tubona n'abandi nabo n'abandi bagenda we nuko wagiye neza noneho we mu kiganiro his excellence aherutse kugira muri kariya karere ka Musanze yavuze ko yamuhamagaye nawe ati bite bimeze bitati wakamubwira ati ati nagiye kumuntu barambwiye ngo batanze uruhushya urumva none se batanze uruhushya si wowe wakabaye urutanga ubwo ni ukuvuga avuga ibirori nyine byo bya kwitabira ibirori by'abakono se si wowe wakabaye urutanga ni gute umva ni bande basabye uruhushya ni bande barutanze kandi ari wowe wakabaye ugira gute urutanga urumva rero hashize igihe gito nyuma yaho tujya kubona tubona abantu benshi bareguye abandi baragiye ubwo none twagiye kubona none no kuri ino nshuro n'uyu nguyu niba koko niba dukurikije nibivugwa biravugwa ntabwo twahita tubyemeza we nayo nyine dukotinze nyuma y'ibivugwa hari ibizatangazwa n'ubundi kuko twagiye tubona ko bamwe bagiye bavanwa mu nshingano hari ibya leta yagiye itangaza ku mpamvu runaka zagiye zituma bavanwa mu nshingano gusa nyine iyo umuntu nyine atakoze inshingano neza abakwiye kugira gute kubibazwa akabazwa ibyo aba yagize gute ibyo inshingano aba yahawe kuzuza impamvu atagize gute atazujuje ikindi turibuze kugarukaho wenda ku musozo w'aya makuru turibuze kugarukaho ngo bwa mbere ku isi inzoka nzima bayisanze mu bwonko bw'umugore wo muri Australia ibi turibuze kubigarukaho kugarukaho ku musozo reka ariko tubanze tujye kuri Mventura tujye muri Kuremo Ventura ubwo ni muri Congo muri rusange ahangaha rero ngo tugomba kotsa igitutu M23 Tshisekedi nyuma yo guhura na Ndayishimiye ni uruzinduko uyu Ndayishimiye yari amazemo iminsi muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo mu ko yagiye ku cyumweru ku munsi wo ku cyumweru nibwo we n'abamuherekeje bahagurutse i Bujumbura berekeza muri Congo mu ruzinduko rw'iminsi ibiri yagombaga kugirira muri kino gihugu kuva ku cyumweru kugeza ku munsi w'ejo nyine kwa mbere ari nabwo yarusoje n'uruzinduko rwagamije kuba hanozwa imikoranire hagati y'impande zombi ya leta y'u Burundi ndetse na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ahangaha rero Perezida Félix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yatangaje ko agomba kotsa igitutu umutwe wa M23 kugira ngo ubashe kubahiriza ibyo wasabwe na gahunda y'ibiganiro bya Rwanda Tshisekedi yabitangaje kuri uyu wa mbere nyuma y'uko yari amaze kubonana na mugenzi we Evariste Ndayishimiye w'u Burundi batazira neva n'undi yumva akazina kagasina rugati ni neva kagastari Perezida rero Ndayishimiye kuri ubu uyoboye umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba EAC yari ikinshasa mu ruzinduko rw'iminsi ibiri yahagiriraga nubwo mu byo we na Tshisekedi baganiriye harimo ikibazo cy'umutekano mu cyumaze igihe urangwa mu Burasirazuba bwa Congo kubera imirwano y'ingabo z'icyo gihugu na M23 bamazemo iminsi inama y'abakuru b'ibihugu by'akarere yateraniye i Rwanda muri Angola mu gushyinga umwaka ushize yasabye FARDC guhagarika imirwano na M23 ndetse uyu mutwe ukava mu duce twose tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru wagenzuraga akaba biri mu byo bari basabwe kuva icyo gihe M23 yemeye kuva muri tumwe mu duce yari yarigaruriye gusa leta ya Kinshasa ntiyigeze yemera ko bajya mu biganiro ngo bakemure ibibazo bafitanye kugeza n'uyu munsi wa none Tshisekedi aganira n'itangazamakuru ry'i Kinshasa rigaragaje ko nka Congo Kinshasa
bubahirije ibyemezo by'inama ya Rwanda agaragaza ko M23 ikwiye kotswa igitutu kugira ngo nayo yubahirize ibyo yasabwe. Ariko se ni Kongo yubahirije iby'amasezerano y'i Rwanda cyangwa anga reka wenda mbanze ndangize kuri iyi koti ya Tshisekedi yagize ati tugomba kotsa igitutu M23 ikubahiriza iyi gahunda, tuzajya kugenzura ku kibuga turebe niba M23 izubahiriza imyanzuro ya gahunda ya Rwanda. Aya ni amagambo ya Felix Antoine Tshisekedi kuri M23 avuga ati twakoze ibyo twasabwaga, ahasigaye naha M23 kubahiriza ibyo isabwa. Agiye kwifashisha Perezida Ndayishimiye anga nicyo kibazo uburyo bwo kotsa igitutu M23, ariko nta cyaba kinatangaje kirimo David kubera ko n'ingabo za EAC ariko by'umwihariko iz'u Burundi zagiye zishimwa na Tshisekedi cyane ko zirimo gukora akazi kose zagiye zihagarika M23 cyangwa se zikayigabaho ibitero mu gihe izindi bari basangiye inshingano ubwo harimo Kenya izayase n'ubundi muri rusange zitigeze yego n'iza Uganda ngo zitigeze zigera gute zotse igitutu kuri M23 ubwo rero ugasanga iyo mikoranire n'ubundi cyangwa se ayo masezerano ashobora kugira ibyo agarukaho cyane cyane nk'uko nguko kukotsa igitutu M23. Kugeza ubu Burundi ni inshuti ya Repubulika ya Demokarasi ya Congo, ntawabura kuvuga ko ari shusheri aho bigera no kuba baragiranye amasezerano ubu n'ubugira kabiri ndakeka basaga nk'aho barimo kurenovera ahubwo rero kuba basinyana ayo masezerano agamije bwo kotsa igitutu ikibazo ahubwo nuko barimo hano bagarukaho yuko M23 itigeze yubahiriza amasezerano yo muri Angola kandi ariyo yagiye ifata iya mbere mu kurekura ibice bimwe na bimwe yari yarigaruriye. Ndumva ejo twarabigarutseho tuvuga tuti ntabwo ari M23 yasubiye inyuma kubera igitutu cya FARDC. N'ubushake bwayo yaravuze ati reka twebwe dufate gahunda yo gusa nk'aho dusubiye inyuma turekure bino bice hanyuma dutegereze yuko guverinoma ya Congo igira gute ifata gahunda tukareba ko ya masezerano ajya mu bikorwa. Naho ubwo urumva hano Tshisekedi niwe usa nk'aho arimo kubikora vice versa avuga ati M23 niyo yanze kubahiriza amasezerano urumva aho ngaho rero aho byaba ari ikibazo gikomeye ku ruhande rwanjye. Ahangaha nyine ni ibivugwa na Tshisekedi mu gihe ashinja M23 kutubahiriza ibyo byose amasezerano. M23 nayo ivuga kandi ko bijyanye no kuba Kinshasa yaranze kuba ajya mu biganiro nayo itazigera na rimwe irebwa n'izindi gahunda zirimo guhuriza hamwe abarwanyi bayo kubamburira intwaro ndetse no kubasubiza mu gusa ahangaha bituma nibaza mu ijambo ry'ejo mwagarutse n'ubundi mu ruvugiro bongeye kugarukaho ku bijyanye n'uko M23 igomba kujyanwa muri kantonema muri cya kigo cya Rumangabo aho impande zombi mu byabereye mu biganiro harimo yuko bano barwanyi ndetse n'indi mitwe bagomba gushyira intwaro hasi M23 ikajyanwa muri kiriya kigo. Gusa ahangaha ndimo ndibaza ibintu byinshi David kandi n'ubundi n'uwo ari we wese ashobora kubyibaza. Urumva ahangaha twavuga ko guverinoma ya Congo na M23 barimo kwitana ba mwana. Bamwe baravuga bati M23 yanze kugira gute yanze gushyira mu bikorwa ibyo amasezerano y'i Rwanda. Hanyuma M23 nayo ikavuga yuko yakoze ibishoboka byose ikare kandi koko huwenda mu bigaragara hari ibigaragara hari ibice n'ubundi yagiye irekura atari ukuvuga ngo ni imbaraga za FARDC yasubije inyuma ahubwo nkibaza ko bamwe bategereje amasezerano sibyo agomba guturuka muri guverinoma abandi bakavuga bati turayatsaho igitutu twitege iki uvuga ngo ahangaha ni birashoboka ko
nubundi ntambara muri iyi minsi yasaga nk'iyatuje ibyo bita ceasefire muri iyi minsi yasaga nk'iyatuje birashoboka ko muri iyi minsi iri imbere dushobora kongera kubona intambara yongera kuvuka kuko uyu munsi wa none ibitero biba ni bya bitero byoroheje biciriritse ibyo bita udutero shuma ugereranyije n'ibyabaga mu minsi yashize ubwo urumva rero mu gihe haba hatabaye kuko niba Tshisekedi yifashishije u Burundi mu kotsa igitutu M23 ntekereza yuko nayo idasinziriye ifite ibyo ishobora kubirimo iravuga izavuga iti niba koko baducanyeho umuriro reka natwe tugire gute twegure intwaro aricyo cyagiye dushobora kuvuga dushobora kubona umuriro watse na ya gahunda wenda yari yahagaritse yo gufata Goma ukajya kubona ukavuga uti noneho Goma turayifashe karabaye so reka ndumva ari ibyo ngibyo ubwo ayo masezerano tuzajya dukomeza turebe icyo agomba niba koko hari ibyari ibyo azageraho bitari bisanzwe bihari turakomeza tubirebe reka tuve kuri ino nkuru tujye kuri ya yindi wavugaga aho bwa mbere ku isi inzoka nzima bayisanze mu bwonko bw'umugore wo muri Australia ahangaha ashobora kwibaza uburyo ki iyi nzoka yabashe kugira nyine muri igice cy'ubwonko bw'umuntu ni ibivugwa nyine aho ngo ku nshuro ya mbere ku isi abahanga muri siyansi baravuga ko inzoka ya santimetero 8 bayisanze ari nzima iri mu bwonko bw'umugore wo muri Australia inzoka bayivanye mu gice cy'imbere cy'ubwonko bw'uyu mugore cyari gifite ikibazo mu kubaga kwabereye I Canberra umwaka ushize iyo nzoka y'umutuku yari imaze amezi abiri mu bwonko bwe abashakashatsi baraburira ko ibi byongera gushimangira ibyago birimo kwiyongera by'indwara ziva ku nyamaswa zijya mu bantu Sanjaya Senayake umuganga w'indwara zandura wo mu bitaro bya Canberra yagize ati buri wese wari muri uko kubaga yaratunguwe birenze ubwo ubaga yakoreshaga agafashi akavanamo ikidasanzwe kinyagambura inzoka nzima itukura ya santimetero 8 uko n'ukuri kubishye ni infection nshya itarigeze igaragara mbere mu bantu ubwoko bw'iyo nzoka Ophidascaris robertis bumenyerewe cyane mu nzoka z'inziramire inzoka zitagira ubumara ziboneka cyane muri Australia abahanga muri siyansi bavuze ko uriya mugore bishoboka cyane ko yanduye iyi nzoka nyuma yo kwahira no gukoresha ubwatsi bita Warriga Greens buri hafi y'ikiyaga aturiye yandika mu kinyamakuru cy'ubuzima Emerging Infectious Disease Mehrab Hossein inzobere mu bijyanye na plastrology muri Australia yavuze ko akeka ko uyu mugore yanduye iyi nzoka akoresheje biriya byatsi byandujwe n'amazirantoki y'uruziramire arimo amagi y'iriya nzoka mu guteka nyuma nibwo yatangiye kugira ibimenyetso bidasanzwe birimo kwibwa mu nda gukorora kubira icyuya nijoro no guhitwa byakomeye bikavamo kwibagirwa n'agahinda gakabije uyu murwayi yashyizwe mu bitaro mu mpera za Mutarama 2021 nyuma ikizami cya scan cyerekanye agace kadasanzwe k'umubiri mu gice cy'imbere cy'ubwonko impamvu y'uburwayi bwe yamenyekanye neza bamubaze muri Kamena 2022 uyu mugore ubu arimo gukira neza nubwo yanditse amateka mu buvuzi Dr Hossein yaranditse ati guterwa ku bwonko n'inzoka ya Ophidascaris ntibyigeze biboneka mbere gukura kwayo mu mubiri w'umuntu kuratangaje ushingiye ku kuba ubushakashatsi bwabaye mbere butarekanye inzoka nk'iyi mu matungo yo mu rugo nk'intama imbwa cyangwa injangwe Dr Senayake nawe w'inzobere mu buvuzi muri Australia National University ANU yabwiye BBC ko ibyabaye kuri uyu mugore biburira isi itsinda rya ANU rivuga ko amoko 30 y'indwara za infection nshya yabonetse mu myaka 30 ishize bitatu bya kane muri zo kuva ziva ku nyamaswa indwara zandura zivuye ku nyamaswa ziza ku bantu ati bwerekana ko uko abantu biyongera turushaho kwegera no kuvogera ubuturo bw'inyamaswa ibi ni ibintu tubona umunsi ku wundi yaba ari virusi ya nipa yavuye kuducurama tw'ishyamba ikajya ku ngurube zo mu ngo maze ikagera mu bantu cyangwa ari coronavirus nka SARS zavuye kuducurama zigaca wenda ku yindi nyamaswa maze zikagera mu bantu nubwo COVID ubu irimo gukendera gahoro gahoro ni ingenzi cyane ku bahanga mu byorezo
na za leta gushyiraho uburyo bukwiye bwo kugenzura no gukurikirana indwara zandura. Nayo nkuko nubwo urumva ko ibintu byose bishoboka n'ibyo tubona ko bidashoboka ubibaze, ariko kumara amezi angahe ufite inzoka mu bwonko wa mugani nta kuntu waba utari bugire, nta kuntu waba utari bugire agahinda gakabije cyangwa se ngo wumve wigunze, kuko ikintu yaba irimo gukora aho ngaho byo byaba ari ibindi bindi yako karakana kandi rero kari kanyuzemo. Reka dushimire abantu bose twabanye nabo David, reka tubashimire ariko twanasuhuza nk'abangahe ntabwo ejo twabasuhuje muri isanzure kandi nabo ego ntabwo bayikurikira ari benshi. Kadusuhuza abantu bakurikiye ikiganiro cyo ku munsi w'ejo, harimo Singre Tojo Mugisha, thanks guys, turagusuhuje TV Mugasha turamusuhuje yitwa TV Muga nawe turamusuhuje, ndetse n'uwitwa Safe Kungaruye na user ya Youth Connect, niba ari Youth nanjye kuvuga ngo ni Youth Connect, ariho bita ni Safe Kungaruye wese barimo, ba Chris Jane, ba Marie Goretti, harimo bita ba François Xavier, hari abo bita ba Epiphany n'abandi, tugiye tubasuhuza cyane tubabwira tuti bajye bakomeza bakore subscribe. Ikiganiro isanzure se sakagaruka? Ikiganiro isanzure nakagaruka. Nanjye nitwe ni David.